Urwanda rwacu rufite ibintu byinshi by'umwihariko tubikomeze hari byinshi tumaze kwereka amahanga n'isi ko bishoboka kandi ko niba bishoborwa n'u Rwanda ubwo n'abandi babishobora mu gutanga urugero ko ibishoboka kandi byiza bishoboka ubwo rero twe turabanza tukabyigezaho tukumva ko ari ibyacu abandi baza byungukiramo kuko abandi nabo iyo babyungukiyemo natwe tubyungukiramo ntabwo twatera imbere twenyine turi mu karere turi ku mugabane w'isi ufite ibibazo byinshi dusangiye ariko nk'u Rwanda imiterere yacu yaduhaye uburyo dushobora gukora byinshi byatugirira akamaro kandi byaba urugero no kugira ngo n'ahandi bishoboke natwe tubyubakireho dukomeze tugere ku bindi byinshi.